Shalom, inshuti y'Imana. Kuwa gatandatu tariki ya 4 ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2023, umunsi wa 63 w'umwaka, igihe cyo kwambutswa n'Uwiteka, intambwe nsha. Ntucogore imirimo yawe yo kubiba, kubera ko nzaguhera umugisha mu isarura. Itangiriro 26 umurongo wa 12. Isaka abiba muri icyo gihugu muri uwo mwaka yeza ibirutaho inshuro 100, Uwiteka amuha umugisha. Mwene data, kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, Imana iguhaye gutera intambwe ikomeye, intambwe yo kubiba, ukabiba ku manywa, ukabiba izuba riva, ukabiba nijoro, ukabiba bagukunze, ukabiba bakwanze. Ntuterwe ubwoba naho uri, we guterwa ubwoba n'amagambo bakuvuga, nubwo hari iminsi wagerageje ukajya ubona nta terambere, ariko Uwiteka ari kumwe nawe. Ntugire ubwoba bwa situwasiyo y'ubuzima urimo, we kugira ubwoba bw'ibihe, oya. Wowe tinyuka ubibe, sohora imbuto yawe, yisohore, vuga neza, ongera ibe byo gusenga, kora, bitekerezo ufite byo gukora, tangira ubishyire mu bikorwa, kuko Uwiteka azagura umusaruro wawe, azaguha umugisha mu isarura. Ari kumwe nawe kuva ku itangiriro kuzageza umunsi uzabusarura. N'Imana yonyine, ntabwo ari abantu babikora. Mana, urakoze kubwo gusubiza intege muri mwene data. Mushoboze kubiba mu mirimo y'agakiza, mu mirimo yo gukiranuka, ndetse no mu mibereho ye ya buri munsi. Akore, umwereke ibimenyetso n'ibitangaza, kandi uzamuha umusaruro ushyitse kandi ugwiriye, mu izina rya Yesu Kristo.